N'umumama witinyutse kandi akaba akoresha imashini ya bordering. Umuterankunga wacu yatubwiye yuko ntabwo tuzagenda ngo tuzerere dushaka akazi, ahubwo azahita dufasha dukora urugaga. Yego, urugaga rw'abatayeri rw'ibi bintu bijyanye n'imyuga nyine y'ububoshyi, ubudozi. Iyo tumaze kwiga bino byose habaho graduation. namwe ikibazo cyane guhagaze nakoze graduation ntabwo twayikora ariko tuzayikora muri uyu mwaka, kuko ubu abantu ba mbere bari gusoza uyu mwaka. Ubu ngubu serivisi za mbere zizasohoka, abatangiranye n'iki kigo bahite bafata serivisi zabo, babe bajya ku isoko ry'umurimo. Ushobora kujya gukora muri Made in Rwanda, ushobora kwikorera ku giti cyawe. Ntabwo umuterankunga wacu agendera ku idini. Ntabwo abanyeshuri biga hano ari abametodiste gusa, hari abayisilamu, hari abadive, hari abakatolike, abahamya ba Yehova, abantu bose hano baremerewe. Niyo waba udafite itorero usengeramo, ukaba ufite ubushake bwo kuba wakwiteza imbere, rwose uraza, inkunga zikakugeraho zikaba byiza. Aba dukurikiye kuri Authentic Vibe Empire, mumeze mute? Ndizera ko mumeze neza. Aho imbere yanjye murahabona ndamwita iki? Mama, umutayeri, umukanishi, ndamwita uko numva. N'umumama witinyutse kandi akaba akoresha imashini ya bordering. Uratwibwira? Murakoze. Nitwa Gaudence. Ahangaha niho nkorera imirimo ya buri munsi yo kudoda, kuboha ndetse no kubordera. Murakoze. Aho akorera imirimo ya buri munsi yo kuboha, kudoda no kubordera. Ibyo ngibyo aha uhatubwiye, uhaturangiye ni he umuntu utahazi? Ahangaha ni kuri Eglise Methodiste Libre, iherereye mu karere ka Karongi, mu Rubengera, akagari ka Kibirizi, mu mudugudu wa Kimigenge. Ubwo ni kuri paruwase hamwe bita Ikibirizi? Eglise Methodiste Libre, paruwase ya Kibirizi. Ubwo ni muri conference ya Kibuye. Ubwo Methodiste uri kutwumva, ubu ni ubutaka bwa Methodiste turiho. Uyu ni umushinga w'ubudozi uhakorera, kandi tuhasanze bamwe mu bahakorera barimo uyu mubyeyi, hari undi umukobwa twaganirije, hari n'undi mwabonye ku mashini doda iboha. Abo bose bari mu kazi ka, urumva ukuntu ayitatsa, umva ukuntu yakarira tata. Ibi bintu biranaryoshye ariko wow, byiza cyane. Ibi bintu bita ku bordera, wenda duha nk'amasegonda 30 utuganire tubwire ibintu icyo bivuga. Iyo ku bordera bitandukaniye no kudoda bisanzwe, bitandukaniye no kuboha kubwiraga. Mu ubusanzwe ino mashini ikora ibintu byose. Ushobora kuyikoresha bisanzwe ukadoda bisanzwe, ushobora kuyikoresha udodo rujyanye na zigzage, ariko njyewe ngubu namaze kubordera rino ribaya, narindi guteraho kano kantu musanze ndangije kitwa kordo. Akangaka na akangaka kitwa kordo, basoza umwenda wa borderi kugira ngo ugire ubwiza kandi we kuzasozoka. Rero bordero no gushyira ama design atandukanye ku mwenda wawe bitewe n'iyo na design umukiriya yahisemo. Wow, ndabyumvise. Bivuze ngo nshobora kuba mfite umwenda usanzwe udoze, ariko nkigenera gushyiraho ama design kugira ngo iba ari style yanjye ihari. Ukawuzanira ukawushyiraho icyo cyangwe ugatwika. Kuvuga gushika nubwo ari kurusengero, nizere ko bitaze kugucumuza. Ntacyo bitwaye. Kimwe nk'uko ushobora wenda se kuba ufite nk'umupira tuvuge, ugashaka kuwushyiraho nka nimero. Yego, za nimero z'abanyeshuri. Washaka kuwushyiraho nka nimero 01, 02 ukaza kugira ngo buri munyeshuri azamenye umupira wiwe. Tugakoresha nkwereke gatoya, tugakoresha n'urudodo n'inzira imeze gutya, tukandika 0, 1, 0, 2 kugeza
umubare w'abanyeshuri bawe. ahubwo abantu bafite ibigo by'amashuri bakatira hamwe, muze mutange nimero abantu bakatira aha ngaha bazi gutanga amakomande. Nta kibazo cyose twabikora. None se umuntu ashaka kwiga, iyo umuntu ashaka kuko mwabwiye ko hano ari ku ishuri nubwo uhakorera mu buzima bwawe busanzwe, ariko n'abanyeshuri murabakira bakaza kwiga. yego, umuntu ushaka kwiga bisaba iki kugira ngo umuntu yemererwe kwiga aha ngaha, kugira ngo uwaba abyifuza azahakatire n'abaziga? hari umuntu uza kwiga ari mushya akavuga ati ngewe nziga ibintu byose. umuntu uje kwiga ari mushya atangira kuri zino mashini, turabanza tukamwigisha zino mashini za ordinaire zo kudoda bisanzwe, nyine twigiraho ari no kwiga no gukata nyine ubu mu buryo busanzwe. hanyuma yiga amezi 8 agafata n'andi amezi 2 ya stage. iyo arangije ubwo ni nkaho navuga ko ari nkaho abavuye nko mu wa mbere. iyo amaze kwiga kudoda ahita akurikizaho kuboha. tuboha imipira, tuboha imyenda isanzwe. ushobora kubisaba bati shaka ikanzu, shaka eshampe, shaka ingofero n'umupira, shaka sambure bebe, byose turabikora. icyo waza ushaka cyose gikoze mu budodo, yaba umupira wa manto, byose turabikora. araza rero agatangira n'ubundi akiga kuboha, akaboha. yarangiza kuboha tubyiga amezi 3, agakora n'ukwezi kumwe kwa stage. ubwo iyo ashatse gukomeza ahita aza kuri iyi mashini yo kubordera. bya bintu yize kudoda hano agahita yiga kubishyiraho noneho amamoderi, agahita yiga kubishyiraho modeli no kuba yakwandika se ku myenda runaka. nk'umuntu ushatse ururabo rwo gushyira ku iriba, hari nk'ukuntu umuntu adodesha nk'umwenda ariko ukumva ushaka nk'akantu ko komekaho, ururabo rwo komekaho bitewe n'uko ushaka. abamama amajosi y'amaribaya, amakanzu, amaboko, amadizayini yo hasi ku makanzu, akaza nyine nabyo akabyiga. yarangiza kubyiga nabyo akarangiza. iyo tumaze kwiga bino byose habaho graduation. ikibazo cyane guhagaze mwakoze graduation? ntabwo twari twayikora ariko tuzayikora muri uyu mwaka, kuko ubu abantu ba mbere bari gusoza uyu mwaka. ubu ngubu serivisi za mbere zizasohoka, abatangiranye n'iki kigo bahite bafata serivisi zabo, babe bajya ku isoko ry'umurimo. ushobora kujya gukora muri Made in Rwanda, ushobora kwikorera ku giti cyawe, ushobora kuguma hano ukaba umwarimu, biterwa wajya ahantu hose, cyangwa ukaba umukozi usanzwe nawe wicara hano ukahakorera mu buzima bwa buri munsi. yego, urakoze cyane. bivuze ngo abantu bakeneye kwiga birasaba iki none? abantu bakeneye kwiga bisaba ubushake. bisaba ubushake bwonyine, kuko aha hantu tuhari ari abaterankunga badutekerejeho, batekereza ku bana babyariye iwabo bagacikiriza amashuri, batekereza ku bantu barangije kwiga bakabura akazi, batekereza ku babyeyi baba bari mu ngo imikorere yaranze. ahangaha ibyiciro byose birahari, kandi noneho ibikoresho aba ari iby'ikigo. ntabwo ari ikintu kigorana ku buryo waza ngo uvuge ngo mbese nzigira kuki. ari uwiga kuboha, ari uwiga kuborodera, ari uwiga kudoda, ibikoresho byose bireba ikigo. ikigo nicyo kibitanga. biravuga ngo wowe nta kintu uzanye umutwe wawe, uje gutanga igihe cyawe, ubanza gushakamo ubushake. kuko ubundi gushaka no gushobora. ukaza uvuga ati ngewe nje kwiga, warangiza ukiga. icyakora hari udufaranga dukeya dutangwa two guhemba umuzamu. hari udufaranga duke dutangwa two guhemba umuzamu. utwo dufaranga duke ntabwo ari batari banga, kereka niba mujya mwihanga. oya, ntabwo ari ibanga, kubera ko buri munyeshuri wese wiga aha ngaha atanga amafaranga 5,000 ku kwezi. nta shuri rya bitanga muri bako. amafaranga 5,000 ku kwezi. ayo mafaranga rero ahemba umuzamu, ariko hari n'igihe ushobora no kuba nyine ukeneye nk'urudodo rwo kudodesha.
rudasa n'izo ikigo cyaguze. Iyo ukeneye urudodo rwo kudodesha rudasa n'urw'ikigo cyaguze bakora muri ya mafaranga bakarugura. Bivuze ngo ya mafaranga n'ubundi n'ayawe n'ayawe n'udukoresho dusanzwe. Murakoze cyane. Abantu batazi ko ishuri rihari kandi bakaba bari gukubitika ko ndi gusaba kumpa umwanya ngo hano habone wanditse. Abantu ubwo uzaza kuyikata. Abantu batazi ko aya mahirwe hari kandi bakaba bari kwirirwa baserera hari hanze wababwiriye kuko nyamura n'abantu bahetse abantu bari gusaba ku muhanda. Abo bantu rero ntabwo ngewe nibaza ukuntu bakiri ku muhanda. Sinibaza ukuntu birirwa bicaye kandi ibikorwa byo gukorwa bihari. Urugero mpereza nk'ako kantu kabujwe kari aho. Nk'uyu ni umukiriya aje gukoresha ijipo, ntabwo irarangira ariko ni umukiriya waje gukoresha ijipo ifite bande hepfo no haruguru. Tuvuge iyi jipo ikindi gice cyayo kiri hariya, kiri mu mashini, ntabwo cyari cyuzura, ntabwo cyari cyarangira, ariko ijipo imeze nk'iyi ngiyi y'umwana cyangwa se y'umuntu mukuru ashobora kuza akayibona. Kandi iyo udafite ubushobozi umukiriya ushobora kumusaba avanse, akaguha avanse, ukagenda ukagura ubudodo akazaguha mendevu. Umuntu wese rero udafite ikintu ari gukora nareka gupfundikirana ubwenge bwe n'imbaraga ze, zibyara umumaro, kubera yuko ahangaha uhari ntushobora kurya nabi, ntushobora kubura mituweli, ntushobora gusa nabi, ibintu byose ubasha kubibona ukabyikemurira udasabirije. Iyo uretse n'abo bantu birirwa mu muhanda n'abagore badafite akazi ngo uba uvuga ngo nkora ahangaha cyangwa se nkora ahangaha, birakwiye ko baza tukadoda, tukaboha, tukaborudera, twarangiza natwe twajya dushaka ukuntu niba umugabo yazanye 5,000 basi nawe ufite 2,500 ukaba wamuzanira. Abagabo bakumva akantu bavugiye ngo batereye amakano bagatizanya imbaraga cyane ko ababiri barutumwe kandi rega buriya umugabo ashobora gushaka minerivare ariko nawe kubona ibikoresho. Warakoze cyane. Abantu badukurikiye rero cyangwa abantu wowe uzahura n'iki kiganiro witambukira, dore aha hari imikorere, nta mafaranga bagusaba uretse ko ushobora gutanga make kwishyura umuzamu urarira ibikoresho uzakoresha. Ngwino wige ufate ubumenyi buzagufasha kwirwanaho. Hanyuma ngira ngo mugira koperative umuntu urangije ashobora kubona aho akorera. Abantu bazagaragirwa muri uyu mwaka umuterankunga wacu yatubwiye yuko ntabwo tuzagenda ngo tuzerere dushaka akazi, ahubwo azahita dufasha dukora urugaga rw'abatayeri rw'ibi bintu bijyanye n'imyuga nyine y'ububoshyi, ubudozi no gukorera. Dukora urugaga atumbiramo muri koperative ndetse azajya dufasha no kuba yatubonera akazi dukore kugira ngo hatagira abasubira muri bya bindi bahozemo mbere y'uko atugirira neza. Urakoze cyane. Abadukurikiye mwumve ko hano hari amahirwe abantu bakwiye kubyaza umusaruro. Aba metodiste barahari cyangwa metodiste yabonye umuterankunga bananirwa kumenya ko iwabo hari ibyo kurya bajya guhaha. Ntabwo umuterankunga wacu agendera ku idini, ntabwo abanyeshuri biga hano ari aba metodiste gusa, hari abayisilamu, hari abadive, hari abakatolike, abahamya ba Yehova, abantu bose hano baremerewe. Niba waba udafite itorero rusengeraho ukaba ufite ubushake bwo kuba wakwiteza imbere, rwose uraza inkunga zikakugeraho zikaba byiza. Urakoze cyane. Ako nkabajije kugira ngo hataza kugira uwitwaza ngo hariya ni muri metodiste, ubwo amahirwe n'aya metodiste batubwiye ko ari ay'abantu bose, ubwo ntazagire ucikanwa cyangwa ngo yumve afite ikintu ryo kwinjira, kubera ko kwinjira n'ubuntu kandi ugasohokana ubumenyi. Murakoze cyane, mukomeze mugubwe neza, muzahirwe. Ariko by'umwihariko turashimira umuntu wese wagize uruhare muri ibi bikorwa. Umuterankunga wacu n'abamuhagarariye turabashimira uburyo badahwema kutuba hafi, uburyo badahwema kutwitaho no kudukurikirana kugira ngo ubuzima bw'abantu
bari babuze uko bagira bakomeze bigende neza. Urakoze cyane, ubutaha tuzabasura n'abandi banyeshuri bahari. Uyu munsi twaje ari ku munsi wakonje kubera ko twari tuzi ko wowe ufite akazi uri gukoramo, ariko tuzaza no ku munsi abanyeshuri bari kwiga twumve nimba mutima zabo ngo ngabo bari kurangiza batwihera ubuhamya bukurikirana ibyo ngibyo duhaye. Yego murakoze.